Aho nzagera, niba winjiye mu muryango wanjye, nzinjira mu muryango wawe. Nibiba na ngombwa hagira ibikujyaho. Niba rero udashaka ko ibyo bintu byose bikubaho, nabonye hari uwitwa Scovia urimo kumenyera na Scovia, reka muhe gasopo. Umuntu witwa Scovia baramwogeje, nawe ariyogeza. Reka mbivugira, ntabwo akwiye kuza kumbwira amagambo nkoresha, kubera ko ejo bundi abonye atangiye kugira abasabuzi, atangiye gusara, atangiye kumva ko ngo ni Umva umuntu nkubwire, wahataye. umva nkubwire, twigeze tugirana nta n'icyo duteze kuzagirana. Uzi ko mbana neza n'abantu. Scovia, ibyo yakubwiye narabyumvise, nanjye nabikubwira. Yakubuzaga kwinjira mu miryango, kandi ndakikubajije uragisobanuye. Wimuvuga Kubera ko atazi nabi. ibyo naciyemo. Wimuvuga Kubera ko atazi nabi, ibyo kuko ntabwo naciyemo. nta mutima muba agufitiye, ndabizi. Kubera ko atazi ibyo naciyemo. None se we azi ibyo naciyemo? Arabizi? Yago. Arabizi? Azi ibyo naciyemo? Yago. Azi ibyo nakorewe n'abo bantu arimo kumbuza kwinjira mu miryango yabo? Arabizi? Azi ibyo bankoreye? Nabanza ajye gushaka ibyo bankoreye, abone kuza kumbwira ngo nimpagarike kwinjira mu miryango, kuko abo bantu ninjiye mu miryango yabo, nabo binjiye mu muryango wanjye kwa data na mama, binjirayo. Wamusubiza Binjirayo. gutyo rero witonze, utatangiye nawe kumugabaho ibitero nkaho nawe ari mu gatsiko. Ariko Yago, reka nkubaze. Niba bishaka ndabizana. Umva Niba nkubwire, bishaka Yago, oya, ndabizana. nta mutima muba Ubuse agufitiye. Umuntu wifata akavuga ko generali ngo ibintu basobanura ngo babisobanurana ubwoba, uwo nguwo we ntabwo afite amagambo mabi yakoresheje se umuntu yazana kugeza yumva ko akwiye kwibasira twebwe ngo dufite amagambo? Ariko kuri B&B ntabwo yakoze ikiganiro avuga ko abagenerali ngo, come on. Oya, byihorere. Yago, reka ibyo tube tubyihorere, tugaruke ku ngingo nziza kandi iryoshye no ku.